nyine umupira Raoul Rushungu kaguhe an example ba Batista ikiganiro bazikizi kuri YouTube bazacyumvaho ba Sembagare bati Raoul Rushungu bigeze kuduha inyama z'inguru nanga kuzirya bankura kuri liste iri bwambare muri reyo kubera ngo tutubahirije ibyo umuganga ubwo babita ngo nabaganga mu yandi magambo ndavuze ngo nabaganga icyo gihe benshi batubahirizaga ibyo basabwa bakurwaga kuri Batista barimo se ibyo ntabwo hari example urokora okay ambwiye ati ngufashe iki nshakira akazi atekereza mu mazungu hari amawenje ntago ndi buguce mu ijambo ntago watubwiye ikintu cyagukuye muri Rayon Sport. Rayon Sport ni ikibazo cy'imibereho cy'inzara noneho nareba n'uburyo corruption zari zitangiye muri football sibyo ukabona ugiye gukina n'equipe hari igihe twagiye gukina na equipe singiye kuvuga izina abakinyi bacu dusanga babahe fineriga ku mahoro umuntu n'umuganga w'ikipe aciye inyuma bamuhaye fineriga yishyize mu mazi abantu bakinyi baranyweye muri mita dutsindwa ibitego 3 barasinzira reka nongere nguhe ikaze mukunzi wa Gicumbi TV ni channel ya online n'ubundi tubagezaho amakuru cyane cyane abayibanda ku mikino n'imyidagaduro ku basportif muri rusange yitwa Gicumbi TV tubagezaho amakuru menshi agiye atandukanye n'ubundi uyu munsi ni kuwa gatanu aho twabemereye ko kuwa gatanu kuwa kabiri tugerageza tukajya mu mateka y'ibyaranze imikino cyane cyane twibanda kuri Gicumbi TV n'akarere ka Gicumbi muri rusange aho tuganira n'abasportif bagiye batandukanye bakatubwira nyuma y'ubuzima bwo mu kibuga banyuzemo baratoje barahayoboye cyangwa baranakinnye bakatubwira ese bari hehe kuri ubu ngubu ese bari gukora iki ubuzima bwabo bwo hanze hari abafana baba bakeneye kubumenya kugira ngo ibintu byose bashe kuba byagenda neza gatanu kuri gatanu no munsi rero dufite topic kuri no munsi tugiye kuganira ku muntu w'ingenzi muri equipe iyo ari yo yose yaba ku ikipe y'igihugu cyangwa ikipe y'umupira w'amaguru witwa DTN cyangwa se Directeur Technique tugiye kureba akamaro ka Directeur Technique mu ikipe ese amaziki hari abantu bibaza babona aba Directeur Technique bakora imirimo myinshi ariko akibaza se Directeur Technique atandukanye n'umuyobozi wa equipe atandukanye n'umutoza wa equipe atandukanye na team manager cyangwa se ubwo buryo bwose turi kumwe hano n'umugabo mukuru turamwita umugabo ni legend wa Gicumbi FC guhera yitwa Zebre muri za 80 na kuzamuka kugera aho yitiro Gicumbi akumana nayo abana nayo umunsi ku wundi ni coach Eric niko abantu benshi bamuzi cyangwa se niko niyo mazina abantu benshi bamuzi wenda araza kutubwira n'amazina wenda tutari tuzi dushobora kuba tuzi coach Eric ariko ari andi mazina niwe rero ugiye kudufasha mu kuganira gusesengura Directeur Technique ni muntu ki ushobora kwibaza impamvu twamutumiye impamvu nuko ni Directeur Technique w'ikipe ya Gicumbi FC kuri ubu ngubu aho amaze manda ni imyaka 2 nubwo umwaka wa 2020 buriya abenshi nago tubara ariko ni imyaka 2 amaze kuba abana kuri uyu mwanya wa Directeur Technique buriya araza kutubwira byinshi kuri experience ku bintu byose n'icyamugariye mu mupira cyane araza kutuganiriza kuri Gicumbi n'ibindi byinshi turi buze kugira icyo ngusaba ni ukugumana natwe muri iki kiganiro tugiye kuba tubana iminota mike itarambiranye ariko nanone iraza kutwigiramo byinshi bigiye bitandukanye kora subscribe niba hasi handitse ijambo rigitukura byaba bibabaje kubera ko dukeneye ko riba umukara rikaba subscribed hirya hari akandi kazogera ushobora gukandaho kugira ngo ibiganiro bya Gicumbi TV nawe ube umuterankunga mukuru wa Gicumbi FC ndetse na Gicumbi TV muri rusange ndi Jonathan Hazati mugiye kubana muri kiganiro kambabwire ngo mwese muhaye kaze hirya no hino umandenye z'igihugu reka dutangire n'ikiganiro cyacu zimbye mu magambo cyangwa se tukiriwe twirusha amakuru y'imizi umeze neza twari turaho reka tutangire wenda tubaha ikaze kuri Gicumbi TV ni channel online twakita kari cyashya ariko mbere na mbere ni channel mwabonye gute nk'abanyagicumbi ni channel yaje tuyikeneye buriya social media ni ikintu cy'ingenzi mu
mu iterambere iryo ari ryo ryose mu buzima bwa buri munsi. Abazungu wenda nibyo baturushije kera, ariko natwe kuva byarahageze ubona ari ibintu byaje bikenewe. Rero nka cano mwatuzaniye ni cano yaje ari ingenzi, usanga ari ikirimo kudufasha cyane cyane mu gace kacu k'akarere ka Gicumbi. Murakoze cyane kuri iyo motivation. Hanyuma koca, tukuzi kuri Eric, niryo zina navuga wamamayeho. Ubundi umuntu ubonye Eric cyangwa se ushaka kumenya Eric mu yandi magambo, Eric ni muntu ki muri umupira w'amaguru? Okay, kanange nibwira abadukurikiye bunini Twarimana Eric. Muri background ya football guhera mu bwana kugera uyu munsi reka ndezime, ni uvuga ko nakinye umupira ndi umwana muto guhera mu wa kabiri ku muhanda, kwa kundi ukina mu muhanda papa dukubita tujye kuvoma, bajya kuvoma ugakata tukajya gukina. Noneho ngira amahirwe yo kwiga hitwa Irushaki primaire, hari hitwa Muyumbu ikiciro cy'imyaka kugera mu wa gatandatu, ku wa karindwi wa munani njya higa Irushaki, hari n'ikibuga cyiza nicyo twakiniragaho. Niho nakundiye umupira ku buryo yanateraga kufura. Urabana aba primaire uko bareshya, kufura no kuroba hejuru y'umuzamu, kubera izamu rirerire. Umuzamu wo muri primaire abareshya wari umwana bari mugufi. Aho rero burya nari umuntu uwo kuri kufura n'imipira. Aho ngaho bimpa n'amahirwe yo kujya kwiga mu mashuri yisumbuye. Ndirushaki njya kwiga i Kanombe muri FTEC, ishuri rihari ryari École Formation Technique. Ni ishuri ryari rizwiho ibijyanye n'umupira w'amaguru. Ngira amahirwe nsangayo Rutindura Antoine niwe wari umutoza w'iryo shuri Mabombe. Ubwo hari muri za 87 n'umunani. Noneho mbona ngira amahirwe aramfata abonye igihagararo n'ukuntu nagiraga motivation. Niga mu wa mbere ndi umururu, umunyeshuri mu wa mbere yitwa umururu, kandi abitwa ko ari avansiye bakuru biga mu wa kane mu wa gatanu bose bakinaga mu cyiciro cya mbere. Izo zitwa za Rayon Sport yumva Kiyovu, cyane cyane Kiyovu niwe afite abana benshi. Iyo Panthère Noire yari ifite na Eclair yari i Kanombe, yari mu kigo cya gisirikare. Ariko noneho nk'umwana uvuye mu cyaro nanjye ndi adapt, imyitozo nkareba yakoresha. Ndi mu wa mbere ku myaka 16 mpita mfatiraho umwaka wa kabiri natangiye gukina mu ikipe y'ikigo. Mu gutangira gukina mu mwaka wa kabiri ubwo hari muri 89 aho ngaho, mpita ninjira no mu ikipe nkuru, ari naho twagize ku mafinali dukina n'ikipe ya Groupe Scolaire Butare, ubundi ama interscolaire ya kera. Wenda nabyo turaza kugira icyo tubivugaho. N'abakinnyi aho bavaga benshi bavaga mu ma interscolaire. Habaga competition zihoraho zihuza ibyara ama prefecture, no hakavamo prefecture ikagira ikipe yihagararira. Noneho bikagira guhura kw'ama equipe. Nk'ubu nka Kigali yagiraga Risedo Kigali, Saint André, Musanze ikagira ishuri rya Musanze, Groupe y'Ubutare. Noneho iyo interscolaire ugasanga bose bakina muri Mukura, Etincelle, Mukungwa, Flash, Kiyovu Sport. Urugero nka Rayon Sport kuko niwe se njyamo, nagize amahirwe dukihura finale na Mukura nkuko nabibabwiye, arimo bitwa bamutana. Icyo gihe witwa Majyambere Silas ni wari president, witwa Zitoni aracyari muri Rayon Sport nubwo atari mu buyobozi, ndetse King we njumva akirimo, King Bernard ni nawe wari trésorier wacu. Nibo bandokritse. Numva ndishimye kungura gusa kuntangira Minerval ukwezi banyemerera, hari hashyira muri 90. Nari mu mwaka wa kabiri muri vacances, nzajya mu mwaka wa gatatu secondaire. Urumva ari umwana w'imyaka 16 ugatekereza kuva ugiye muri Rayon Sport ukibaza aho urimo abantu bafite imyaka 30, nkibaza uburyo ngiye kwiyadapta. Byamaye ingufu rero zuko nagize amahirwe nsangamo abantu batiri bakuru. Abo ba Batista ni bari bakuru cyane, bari batoya banduta, ariko nababona igihagararo cyane nari muremure. Umwana wamaze kugira imyaka 16 kugera arashingwa. Noneho ngira amahirwe nsanga bitwa basembagare batigana. Noneho tukagira amahirwe yo kubegera bakakugira inama iby'ubura. Icyo gihe nasanze bo Narawuru ni wari umutoza, ariko yungirijwe na Mavekere. Icyo gihe harimo n'abanyamahanga benshi bagira nko kuri 10 na bitwara Miko Michel, Kakonge, Biri, Zapi, wa Kirongo, Karisa Claude numva ariho twahuriyemo, Zapimola, Biri, Risara Tanganyika, Kakonge, Nazeri. Burya bafatwa nk'abantu bavuye mu mahanga, bara umuryango uvuka mu badeyi. Bagiraga ba Nazeri, abarwa bitwa mudeyi bandi babaga muri yitwa Stili, bayitwa ba Gustave na ba Dieudonné. Ariko Nazeri icyo gihe niwe wakinaga muri Rayon Sport. Icyo gihe rero ushobora kwiyadapta. Hava mu myitozo i Kanombe, hari kontra bagiranye n'ikigo,
ni witwa Safari Willy na Eugene malgré ko baje kumwica muri 90 icyo gihe cyatangiye RPF iteye u Rwanda iwabo bamwica mu Tsitso ariko nka Safari Willy twakomeje gukinana muri Rayon Sport icyo gihe nakunda gukina burya kuri gatatu niyo mwanya yaje kunshyiraho ko burya nari umwataka niyo kuri gatatu mfatisha umwanya rutsindura ngushyiraho nawumenyereza banyita Brigade yari umudage hano nakundaga ikipe y'abadage niyo nabonaga ari nabonaga ari ikipe de référence ifite abantu bafite imbaraga barebare bagira force physique none no mu myitozo ibyo dukora bijyanye force physique na technique hanige navaga Kanombe muri cross niba ukuntu hareshoje Kicukiro mu myitozo kugira ngo ni adapte kujya kuri ritme urumva rero muri za 2 muri 9 na 2 na 3 utangiye kugera 18 umubiri umaze utangira gukomera no kuba developer none yo numva ndafatisha kuko ari n'igihe hafi ya genocide nakoze na test muri Sharike buri abaje kudukoresha Sharike yo mu Budage nitwa Mutana muri Mukura turanayitsinda tugomba kuzagenda nko mu kwa gatanu marigri intambara iratera birahagarara ayo niyo mateka nyuma yaho intambara irateye ubuzima umuntu struggle umuntu yarirwanagaho ariko ngira amahirwe 95 nibwo imikino yatangiye nsubira i Kigali ngo nari nagarutse iwacu za Rushaki noneho nsubiye i Kigali nshaka gusubira muri Rayon Sport noneho ngezemo nkabona ubuzima bwo muri Kigali no kurya byari ikibazo mba nshatse gukatira muri APR kuko hari abahungu twakinanaga bari bayirimo bitwa ba Pompidou bari baragiye muri RPF noneho arimo bakina noneho nsanga ubuzima naho nabo n'abasirikare benshi urumva ariko nabo nukurya gusa ntabwo atahantu nta buzima nakuramo nisubira iwacu mu cyaro noneho mu gusubira mu cyaro umuntu yibaza ubuzima bwo kubaho nibwo hari umuhungu wari umuriyetona wari warize ku ishuri wari waragiye muri aya Nkotanyi niyo waje kundaburiza abwira afandi Birasa wayoboraga wari battalion umuyobozi wa battalion yitwa 105 ko hari umwana azi baniganaga kandi ukina umupira ukomeye ngiye kubona mbonaje mu rugo ngira ubwoba ahubwo ngira ngo bagiye kuntwara ariko ambwira ati ko ashaka ukiko nyina mu ikipe icyo gihe rwose 105 nta n'umuturage wabaga hano mu mujyi wa Byumba ndahaza ibera mbana n'abasirikare abitwa bazeti bakagarama Eric uyu Sekamana uyobora federation ni wari umwungirije muri iyo battalion nk'umusirikare ngira ngo yari umukapiteni icyo gihe witwa Baguma nawe yari umukapiteni ngira ngo nabakabagambe nawe yari umukapiteni bose bari barimo yari battalion ikomeye mu majyaruguru noneho icyo gihe nibwo 105 yagiye muri competition nemeranzamo ariko condition namubwira kugira ngo ukinire nanjye ni umukinyi w'ikipe ariko nuko nshakira imibereho nibura akazi arambwira ati ngufashe iki nshakira akazi atekereza mu bazungu hari amawenje ntago ndi buguce mu ijambo ntago watubwiye ikintu cyagukuye muri Rayon Sport. Rayon Sport ni ikibazo cy'imibereho cy'inzara hari nyuma ya 90 urumva 94 intambara yarangiye mu kwa karindwi ubuzima urumva umuntu wese no kubaho byari niyo baga ufite amafaranga ntacyo yakumarira noneho mu mpera yazo nibwo leta y'umwe igiyeho urumva ni mu mpera zo ni mu kwezi mu mezi kwa 9 kwa 10 muri guhera mu kwa karindwi muri 94 ubwo urumva ko icyitwa imikino cyatangiranye na 95 noneho nanjye navuga ati reka nisubirira i Kigali muri Rayon Sport rwose araba abashoboye kurokoka abo ba Batista ba Josime ba Karisa Claude bari bamwe ba Emedorari bari barahungiye Burundi ba Murangwa we nawe muri struggle na baroronje Mukamurenzi baramwishe muri genocide abo nabashoboye kusigara kuko dufite na groupe WhatsApp ndi n'umunyamabanga rwose wa Inoubliable Rayon Sport nk'abayikiniyemo urumva imyaka ine nari mazemo ntago ari mikeya ikipe indira amafaranga y'ishuri impari buri kimwe cyose impa amahirwe yo kugira numvaga nagomba kuyitererana noneho nsubiyemo urumva ko kwari kuyibamo ariko nta kintu kumariye nabwo ati ntacyo byamarira noneho mbonye ahantu umuntu ambwira umusirikare ambwiye ngo arama akazi navuga ati nta mpamvu yo gusubira hara kuko kujya gukorera inda kandi hano ndi buhambwe nkashobora gukomeza kwiga hari hatangiye amashuri niba wibuka ikitwa Merci Kagame urumva n'amashuri yatangiye kwiga kandi aho natangiye guhembwa ibaze guhembwa 200 hafi 20 muri ONG navuga ati ndabaho n'abari umuntu abanje bashobore kwiga
nanjye nshobore gukomeza kwiga noneho ni gutyo naretse gusura baje barananyirukaho pe kubera ko nta masezerano twagize bafashe nk'umwana w'ishuri bandihira navuga ati nta masezerano dufitanye bakita gutyo noneho nibwo nagiye muri ariko ntibimbuze ko guhera icyo gihe turi muri 105 yazamutse mu cyambere kuko burya yazamukanye n'ikipe yari Musanze bitaga Volcano yari Musanze hari n'ikipe yari ifitwe na uyu vice president wa APR Mubaraka yabaga ku Kibuye Battalion na Ibingira yafite uyu General Major uyobora beta Major nawe hari ikipe yabagamo ku buryo iyo twahuraga yabazo za Battalion ndagendaga nari umusivili mu basirikare ariko nabanaga n'abasirikare kuko ni naho bamwe no kugumamo aricyo nakubwira ninjiye muri gahunda za RPF nk'umunyamuryango abana bato mu bukadazi bituma rero mpindura yo kuvuga ngo reka tujye kumobiriza n'abantu b'iwacu bahindure impundura amatwara bumve ko bagomba kuyoboka bituma rero ko wa muturage ukina mu basirikare n'abaturage bakaza kureba basiga ko harimo mwene kanaka amateka ni amateka aryoshye anagira byinshi adufasha hanyuma wenda mbere yari 105 nyuma iza kuba Gicumbi ayo ni amateka yo twiga asanzwe reka gatoya tubanze wenda twongere dufata akaruhuko kugira ngo turi kugenda twaganira ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye aho twarebye cyane ku kamaro n'inshingano za directeur technique mu equipe tureba impact byagize cyane mu mupira wacu w'amaguru kucagiye avuga kuri federation yagiye avuga kuri development zitameze neza yagiye avuga ku bijyanye n'ibibuga byari biriho mbere interscolaire zikomeye ariko usanga harimo amajardin harimo ibindi bikorwa remezo ngo ubushize na minister Aurore Mimosa hari gahunda yagiyeho yo kujya gushakaho bazubaka ibibuga ni ibintu rwose ubona ko twagakwiye kuba dufite ariko ayo mahirwe ntabwo twayabyaje umusaruro kuko ngira ngo turi kugenda tugana ku musozo no ku kiganiro cyacu gatoya dutandukanyirize directeur technique n'umutoza mukuru wa equipe equipe ni club hari n'izitwa za association nuva ko directeur technique aba ari inclus mu bakozi technique ba equipe yaba n'umutoza nawe ni umukozi wa equipe ariko noneho umwanya ugarukira ku bakinnyi runaka club ishobora kuba ifite equipe junior senior minime ziri muri kategori zitandukanye ibyo byose biza muri inshingano za directeur technique umutoza mukuru nawe aza mu bamwe mu batoza ba equipe kuri za kategori zose mubwiye zama equipe ari under equipe uburyo buri structure mu nshingano za directeur technique abashinzwe umutoza mukuru abarimo kimwe n'abatoza bungirije kimwe n'abandi bose babo babaganga barebwa n'imirimo technique mu buzima bwabo bwa buri munsi buri muntu rero abafite inshingano abafite yaho umutoza mukuru ari wanambajije ubundi roreye mu kibuga no gutoza abakinyi niyo ya mbere gushyira urumva kubatoza bijyana na gahunda bayihaye y'igihe kigufi n'ikirekire hanyuma akajyanisha no guha amabwiriza n'abatoza bamwungirije bagendera anda yiwe hanyuma directeur technique ashinzwe kwevariwa donc kumenya ngo ibyo umutoza mukuru yagennye birimo kubahirizwa arimo kubikora nkuko bikwiye hanyuma aho ngaho akabaho kuvuga ngo niki umuntu amugiramo inama kumuba hafi no kumukorera raporo ishobora kuba ku rwego runaka ruhari rugera ku buyobozi bwa equipe ni naho burya na directeur technique agira uruhare mu kuzana aba batoza uhereye no ku mutoza mukuru ashobora kugaragaza ko nta musaruro atanga directeur afite ijambo rivuga ngo no ari incapable ariko burya flexibilité kubera ko buna directeur technique uruhare rwe ntabwo ajya guhangana n'umutoza ahubwo abatoza bagira inama ku bitagenda kuko kenshi bafite experience meme inarenze rimwe na rimwe kuri ya capacité y'umutoza runaka kuko burya kugira ngo ugeraho harimo bagage nini muri connaissance uburyo wubakitse mu buryo bwa development ya football kuko urumva harimo no kudevelopa abakiri bato kandi byose ukabimanaginga muri rusange ni ibyo ngibyo nakubwira no kuva ko aho ngaho hazamo na discipline y'abakinyi discipline y'abatoza ubwabo hari igihe haba mu bwumvikane buke ni directeur technique ugerageza kubahuza kugira ngo bashobore gukorana neza
yaba abakinnyi hazamo ubwumvikane buke, hari igihe bananira abakinnyi abo kubahuza hagati n'abakinnyi, donc ni responsabilité nini ya mibereho yabo mu buryo bwa management andi hore muri finance. Hari igihe bananirana hagati we na team manager, kuko aba team manager bari kumwe nawe kandi bose bashaka kuba kuri level imwe, abo kubamvikanisha noneho ku buryo twese haba kubakira hamwe. Gira ngo wenda tugenda tugana ku musozo, federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda irimo irashaka directeur technique ugomba kuba wenda agira umusada atanga kuri ku mupira wacu w'amaguru. Ku bwawe, kuri experience ufite ku kazi ukora urimo n'ubundi, ni nk'ihe nama wabagira bashaka umeze uti? Wakoze cyane. Ubundi mu Banyarwanda hari benshi baba bashoboye, ariko hari abantu bakora ikosa ryo gukoresha ikimenyane. Ubundi mu kazi akavuga ati ninza n'uwanjye ndamuzana ku mpamvu runaka, ariko atarebye resultat azazana. Ugatanga umuntu aratekereza ku muzungu rimwe na rimwe kugira ngo yagaragaze difference, ariko uzarebe umuzungu ushobora gusanga nta musaruro ari butange, urumva, kandi yaratigenzeho n'amafaranga menshi. Ku bwanjye rero inama ntanga, hari abantu baba bashoboye baraciye mu butoza, baranagize amahirwe yo kubyigira bakanyura n'ubwo butoza, barahari benshi bashoboye, ariko icyangwa ni ukumuha donc responsabilité, izanamo respect, donc kubahana mu kazi no kwiha umuntu inshingano ukamwereka igikwiri, nawe ukareka akakugira inama ku kitagenda nk'uyo wari umuyobozi. Burya ntabwo bivuga ngo uri president wa federation ushobora gukora ikosa, ariko ugomba kugira abajyanama. Burya directeur technique aza mu bujyanama bwa mbere bwakagufashije imirimo, kuko ibiri technique ababibona, ababizi, abasobanukiwe, burya bagwaye n'inshingano uracukumbura ukawagisha inama na bagenzi bawe kugira ngo ushobore kubakira hamwe. Iyo urebye nka federation, nko kuri uyu munsi dufite equipe nationale, urabona nk'umutoza yashyirwaho na ministeri, ntabwo ashyirwaho na federation. Icyo ni ikibazo kiba kinakomeye. Ibaze ashyirwaho n'urwego rwa leta, kandi federation kitwa kwigengwa andi mategeko ya FIFA. Federation ubundi leta ni yakagombye kwinjira muri football. Iyo ugiye no mu bihugu duturanye usanga federation zawo zifite uburenganzira busesuye. Ngira ngo iyo ni experience. Noneho akenshi iyo umutoza apfuyeho hasigara uvuga gufata responsibility, aho gusanga ibintu byose bibazwa secrétaire SG wa federation, abari mu politicien, muvugizi mu buryo buri politique ariko butari technique. Noneho ngiye nkavuga ngo kwa gutoranya abakinyi bazaza gukinira ikipe y'igihugu, kwa kubaka umupira izo za academy twavuze, no gutanga inama zatuma bigera muri izo ministeri n'ubwo buvugizi. Ubundi niwe muntu wakakoze un projet inyuramo ubumba system directeur ukora une conception afatanyije n'abandi ba technicien. None iyo conception akariyo federation ivomamo ituma bigera muri zo za federation nako muri za ministeri zikubakiraho, kuko harimo channels za ministeri ya sport, ministeri ya education na Minarok. Izo ministeri uko eshatu zikoreye has team football yacu yatera imbere, ariko bituruka mu buryo buri technique. Niba federation ifite abatekinicien, ifite nka directeur technique, ministeri ikaba ifite umuntu ushinzwe direction technique, ubundi bakabaye buzuzanya kugira ngo barebe igipfa muri football dufite, tureke izindi discipline kuko nabandi baprofita kureberaho. Noneho niba dufite equipe uyu munsi y'Amavubi, niba ejo twaratsinze Mozambique, umutoza ashobora gutsindwa ejo bakamuhagarika. Iyo bamuhagaritse bumva ko ikintu cyose kiri responsable kireba umutoza. Kubera iki? Nta muntu ufite competence ya directeur technique uzakurikire nka PSG, Bayern Munich, niba ari na Man U, nibuka mbe mu na Man City, imyanya y'aba direction technique ihabwa agaciro ku buryo nta muntu president ajya hari akareba gusa akategeza leta mu kibuga, abandi bakamuha raporo ziri technique. Niriyo gura ry'abakinyi ashobora kuvuga ngo ndashaka uyu, nibwo atajya muri negotiation y'amafaranga, ariko ajya ko hari akarambagiza umukinnyi avuga ngo uyu mwanya ukeneye uyu. Ntabwo ari ugupfa kugura, kuko nta banga. Hari igihe no muri equipe y'igihugu hari kesi zagiye zibamo nzi, umuntu akazamo kubera santima z'umuntu agasiga umukinnyi, rimwe akazanira kubera ko akina muri equipe runaka, kandi ari umwana wakaba yakina muri Etincelle uri fort. Kandi icyo tureba ni equipe y'igihugu, ni abanyarwanda, ni ishema ry'igihugu, ntabwo ari ishema ry'umuntu individu ku giti cye. Noneho ngaho ngiye nkavuga ngo inama natanga nuko federation yacu igomba guha agaciro umwanya wa direction technique, nawe umuntu ugiyemo akamenya icyo agomba kuwukoresha muri development ya football. Development ya football akayubaka, amafaranga si itegeko, hari central government amafaranga leta yafite, ariko kijyanye no kuvuga ngo byizwe gute kugira ngo niyo byagera no mu turere
abantu babyumva byiyumvemo bibe byaba develope uhereye hasi kuzamuka kugera hejuru. Ikibazo cya nyuma muri iki kiganiro cyacu kiragira kiti nihe mpamvu nyamukuru twigeze kubona cyane cyane ku bakurikirana ikipe ya Gicumbi FC na Zebre n'umupira muri rusange, koca Eric ava muri mu mupira aragenda nyuma arongera agaruka, yari iyihe mpamvu yabiteye, byaterwaga n'iki kugira ngo uve mu mupira wongere ugarukemo? Ikindi cya nyuma uragira n'icyo tubwira ku byo uzaniye Gicumbi yaramanutse, ugire byinshi tubwira, ese nka directeur technique nicyo uje kumarira Gicumbi FC kugira ngo ibe yagaruka? Mwakoze twageze kuvuga amateka twikomoza kuri 105, reka nguhe ishusho gato ariko mpite ninjira kuri icyo kintu. 105 nakubwiye amateka yayo uburyo nayigiyemo kubera ikibazo cy'ubuzima nyuma y'intambara, hanyuma ariho yatumye bamwe twinjira mu buryo kavuge bw'abana b'urubyiruko tugomba gukundisha igihugu n'abandi bagenzi bacu urubyiruko, noneho naho dukomoka bituma rero byo gusubira muri siporo mbireka gutyo. Ikipe 105 irakomera, nyuma nibwo habayeho ubuyobozi bw'intara bwari prefecture ya Byumba, hari prefect twagize witwa Kayumba aza gusimburwa na Karegesa, n'abayobozi bakurikiranye bakundaga umupira cyane. Prefecture ya Byumba yari nini, yafataga n'igice cy'iburasirazuba, muri iki gihe ni burasirazuba, Nyagatare na Gicumbi, yufashe n'agace ka Gatsibo, memu na Rulindo byafataga prefecture ya Byumba. Icyo gihe habayeho ubwuzuzanye bw'inzego abasirikare kwa n'inzego z'ubuyobozi bwite bwa leta n'abikorera, habaho gufonda Zebre, irongera isubira ku izina rya Zebre, dukomeza kuyikinamo, nahamagarwa no mu ikipe y'igihugu kugeza muri za 2000 mu myaka urumva ya kariyeri yanjye y'ubuzima. Nyuma yaho nibwo numvaga nshaka kureka umupira kuko nambaga ntagomba guhindura mind yanjye, target yanjye yari isa nk'itangiye kuba expired, donc icyo nashakaga nubwo narumvaga ngo nahamagarwa mu Mavubi, ariko ya professionalism nari na targetinze ndayibura, ariko urumva n'umupira ugira periode. Noneho nyuma yaho nibwo ubwo icyo gihe mbijyanisha no kuba nkina, ariko nkahona n'amaformation y'ubutozi. Burya nagize amahirwe, hari ama federation yagiye duha amatugurwa menshi, hari witwa Kayiranga Batista buriya yabana uriya wari muri Muhanga, sorry nkunda kumwibagirwa, Abdu Eric buriya n'abantu twagiye ni promotion zacu mu butozi. Icyo gihe rero nyuma yaho nibwo nije mu bitoza muri 2002 na 2003, tufite n'umu Cameroon witwa Roger Banda, noneho aza no kugenda, ikipe ndayisigarana kugeza muri 2000 imanuka mu cyiciro cya mbere, imanuka mu cya kabiri muri 2008 n'9. Kumanuka ubundi football muri mu miyoborere yacu shaka kugira ngo ajyamo abantu bayikunda, bagira no kwihangana no gushirika ubuti, atari kugira ngo gutekerezamo inyungu, kuko iyo hajemo inyungu cyane abantu basenya football. Burya na Zebre yacu kumanuka, ngiye kamvuga hajemo inda nini, twari dufite Sorwate ni umuterankunga buriya n'abantu iyo yemeje ikintu nuba aracyafashe inyemera, buriya badufashaga nka 80%. Niba dufite budget ya miliyoni nka 70 icyo gihe bazitanga nka 50, bakatwara equipment, imyenda, amatraining, inkweto, imipira, byose byavaga muri Sorwate, kandi n'umuyobozi wayo n'abanyamerika bakaza disponibility kuri tele no kumyitozo bakaza. Noneho nyuma abyo kageze kuba umupira w'abazungu bari baje bave muri Amerika, ngibyo twigeze gukina urabyibuka. Noneho nyuma ikitwa management, tuvuge niba ushinzwe amafaranga, akenshi support document cyangwa se rapport financier kugira ngo abantu baguhane. Abantu bari bashinzwe amafaranga icyo gihe ntago batanga raporo, baragenda batanga amafaranga umwaka urarangira 2007 bishyira n'8. Ngewe ndi umutoza nkora no mu karere ushinzwe umuco na siporo, unabyumve nkaba n'umutoza, nkatoza Gicumbi, nkatoza Inyemera, nkatoza abana b'ingimbi, nkatoza n'ikipe z'imiyoborere za Kagame Cup. Urumva ko iyo uri umusore abari byinshi kandi ukabikora kuko bumva uri responsable, uri fier, nkumva ntacyo bimbwiye. Ariko kumanaginga amafaranga niyo waduhemukiye, niyo wanciye n'intege, bituma haba inama rusange be-expose, basanga amafaranga deja ari igihombo cya miliyoni nka 50, bahita bahagarika gutanga inkunga muri equipe. Bahagaritse gutanga inkunga, wari meya w'akarere witwa Nyangezi, equipe nayo ikura mu mihigo, nta faranga akarere katangaga, nabo barabihagarika. Abakinyi turacyari muri champion,
usibye afande Alex Kagame wayoboraga division command wayoboraga na APR icyo gihe niyo twagiye kwisunga duha ari nabwo twigeze gutsindwa n'ibitego byinshi kubera inzara abakinyi bari bafite bigira igikombe APR. Yes, abantu bavuga ko twariye ruswa twariye amafaranga ariko mu by'ukuri abakinyi bagiye gukina bamaze icyumweru badakora entraînement twari tumaze nk'amezi anga ubwanjye nacumbikiye abakinyi season yose mfite abakinyi batandatu b'abanyamahanga bacumbikira kugira ngo babeho noneho abana b'abaroko twari dufite abo ba kamarade ba metode abayitwa barukundo abo bose kubera ko bigaga muri za papeb bo bakaba muri interina noneho umunyamahanga umunyarwanda uhari wundi wenda akaba hafi aho ngaho kandi Zebra yaciyemo abakinyi benshi uzi ba Bodo ba Kado ba Bebeto ba Chami ba Mwinya bose bakiye mu ikipe y'igihugu urumva ko twari dufite pepinieri yo kuzamura impano niyo muno tuzanye umunyamahanga tukamubyaza umusaruro none icyo gihe kubera iyo circumstance bituma nanjye mbaye desi yo kumva nanze umupira cya kintu nari mfite nka target yo gukomeza kuzamura impano no guteza imbere football sa nkaho mvuye mu murongo ahubwo gucika intege ndavuga atari ko ibintu bimari iki ahubwo nanjye kuvuga ngo cyambi ikipe ikanamanuka kuko iri ku mutwe wanjye maze gutungana n'umudamu inzara mu rugo nawe nifite amafaranga miliyoni 4 hasigawe miliyoni yose arashira mu bakinyi kubagurira imiti kujya gukina abandi byo bagaburira ndavuga ati kame mu kipe ntabwo ari yanjye kugera aho nahamagoye na meya ashaka kuvuga ngo arampagarika mu kazi ndavuga ati no none se niba wayitaye uri meya njyewe urigumana udafite na opportunities none abari mu buyobozi basa nkaho baje guhangana nanjye urumva kubera agatsiko bari bafite kamvuge gutyo rwose sinatinya kubivuga noneho akagatsiko kabo ndavuga ati reka mbaharire kipe ya out kuva icyo gihe noneho nareba n'amakorruption yaratangiye muri football arbitre aragutsindisha ubibona ya ubwo wenda sinavuga ngo namazina ni bakanaka no mu buzima bwa buri munsi abantu barashutandukana bakongera bagasubirana ariko icyo gihe byampaye position urumva hashiraga 2009 hafi 2010 position kuvuga ngo reka mbe nduhutse muri struggle kamvuga ko ari struggle kuko urumva guhera muri genocide igihugu nta bushobozi umuntu aritanga ntabwo bihemberwa waba ukina ugasanga n'utwubona n'icya n'ikize noneho ugasanga noneho natoje nabihemberwa kavuga atari ku struggle n'iki wabiretse noneho nareba n'uburyo corruption zari zitangiye muri football sibyo ukabona ugiye gukina na equipe hari igihe twagiye gukina na equipe singiye kuvuga izina abakinyi bacu dusanga babahe fineriga ku mahoro umuntu n'umuganga w'ikipe aciye inyuma bamuhaye fineriga yashyize mu mazi abantu bakinyi baranyweye muri mita dutsindwa ibitego 3 barasinzira bacitse intege umwe akavamo twasigaye 6 babona kudutsinda ibitego 3 minota y'inyongera nabwo ari bitra yongera bitari ngombwa iyo ni example ngo haye singiye kubwira wenda ngo nihe kipe kuko wasanga nabangiye gushyira ku karubanda ibyaba iyo ni experience hari n'indi kipe twanakinye byumve ari bitra yongera iminota 15 ku mahoro urabyumva kugira ngo ayishakire igitego iranakibura noneho wareba kocha wenda ari ibintu uri kuzamo nkumva noneho kugenda biryoha 2008 na 2009 ndabyibuka aperiza gutsindira ibitego yabura ubundi yasabwe ibitego 8 kugira ngo itware igikombe iraza itsinda igikipe ya Zebra ibitego 9 kandi hari akantu wavuzemo ka Alex Kagame ko hari uburyo yagiraga gutya agafashamo ikipe ya Zebra nyuma yo kubyo bibazo byose bijemo mu buryo bw'imikoranire yanyu na APR yari imeze ite muri icyo gihe ubundi nka division commander n'ubundi nk'ubuyobozi bwa gisirikare buriya mu bantu batumye sinakubwiye 105 ijya kuvuka niyo badufashije kugira ngo Zebra yongere ivuke twabanje kugira uyafandi murokore yayoboye hano tugira ruvusha yarahayoboye basekamana nabakubwiye babirasa ndabakubwira hari n'abanimo kwibuka ba captain Kamatari ndabibuka hari na Guillaume yari PC nawe yabaye mu buyobozi bwa equipe we kugira n'icyo gihe ikipe tumanuka ibyo ndabibuka bo wabatemwe noneho nka fandi Alexi haraho twagiraga nk'ubusanzwe nk'ubu nejo bundi arigenda abwiraga president ko uriya yaratwemera imipira mu Mbaraka kugira ngo dushoye ku develop abana urumva APR ni ikipe ifite ubushobozi wakwandikira ukayaka ibikoresho bari bafite headquarter hano niwe wafashaga Zebra
mu busanzwe nka gisirikare noneho urumva ntabwo nibwo aje ni nka division commander ntabwo twari kumwaka ngo duhe inkunga ngo ayitwime kuko n'ubusanzwe yari asanzwe baduha inkunga memu n'icyo gihe turi hafi kumanuka tukiri muri shampiyona ibuka twigeze kumwitabaza duha miliyoni 1.5 kugira ngo dushobore kurama kuko nawe ubwe yatanze inama kwa meya Nyangezi ariko akavuga ngo ubushobozi bwa budget y'akarere ntabwo bwemerera ko bafasha siporo ahubwo badufasha kumobiliza muri Sorwate mu gihe ari kugaruka nabwo ikipe yari yamanutse ku buryo natwe twakagombye kujya kupushinga ngo badufashe noneho abantu bakuraho imvugo ko barako badufashaga muri izo nzira zose ko ari bo baduhaye amafaranga kugira ngo ikipe itsingwe bya bitego nyamara ubuyobozi twari dufite ubundi president yari president Nyumbayire recteur wa UTAB icyo gihe yari yibereye mu mahanga akayobora twabaramuha mwanya nuko atarigeze anagaragara hano wenda kubera ko UTAB yari yaratangiye vice president ari Mupenzi Garasiane vice president wa kabiri niba ari Apollinaire ukora mu karere sinibuka umubitsi wacu yari directeur wa CFG abo bagiyome bari muri staff technique noneho icyo gihe kubera ubushobozi nka komite isa nkaho twasaba amafaranga ngo tujye Cyangugu bakatwima amatwi tukarya forfait nitugeyo match za kure twari tugezaho tutazikina muri deuxième division première division ikipe ijya kumanuka noneho ukabona harimo ikintu gisa nkaho ya faiblesse ya kamvuge ya meya Nyangezi yabandonye ikipe yuko nari maze gushwana n'umwe mu managing amafaranga yuko amafaranga Sorwate duha yahagaritse kudutera inkunga noneho hazamo kote ya resistance kamvuge y'agatsiko kamwe nanjye nk'umukozi w'akarere ariko n'umutoza ngoma kurundi ruhande kandi n'umutoza wa ikipe noneho nkashaka gutoza kandi ntafite aho nkuru ubushobozi ahubwo wa wundi wakiraga amafaranga avuye muri Sorwate agakruaza les blancs yo kongera gusutona ikipe ahubwo kubera ko nkaho nanjye namushyize hanze ku karubanda asa none hazamo resistance yo guhangana noneho tugiye guhura na APR dukubitana na APR abakinyi no kurya ari ikibazo abana bo muri APPB baryaga ibyo kwishuri bakaza kandi nabo ntabwo bari abakinyi titirere abanyamahanga niyo adversary ya Mukorombe ubwo numbaze ngo ho byakorewe sibyo ntabwo umuntu yaba naburara nta nigitangaza kuba n'umuntu yamubwira ngo reka nguhera amafaranga utsindishe ikipe hari kese zagiye zigaragara ariko singiye kuvuga ngo yatanzwe ikipe yatanzwe uyunguye ariko iyo myaka uwo mwaka wa nyuma tubere struggle yabaye nk'icyambu cya corruption cyo gutanga amanota meme kugera hari n'abakinyi twaje kumenya ko bari barakoze groupe bo hanze yo kujya bajya kunegosia amafaranga kugira ngo batsindishe ikipe icyo gihe rero umutoza nubahemba nta kintu urimo kubaha icyo gihe wakora iki noneho icyo gihe mageze kugeza aho navuga ati cyami ikipe ikamanuka ku mutima wanjye noneho abantu ngezaho nimbibwira n'abantu ahubwo abantu bakavuga ngo namanuye ikipe ku bushake nari amafaranga ya APR nayo mafaranga ya APR raporo yatanzwe financier witwa Sabiti Eric witwa Eric wari mu buyobozi bwa equipe ya APR na Sabiti ndamwibuka nuwo kabagamba ngo bwirushinzwe abafana babatemwe baraje raporo financier bakora liste amafaranga baduhaye umukinnyi yo yakiriye pour n'amafaranga batugenderaga kuko iyo twakaga amafaranga APR donc ntabwo mvuga APR division commander cyangwa brigade commander baradufashaga icyo gihe rero ikipe imaze kumanuka nsangaho nakoraje para yo kutongera kubisubiramo nagumye mu karere nkoramo kugeza 2014 mu nabwo mu miyoborere y'abantu kutumvikana umuntu nagushaka vukaha ibyo ni byapashije umuntu agakita akaza kigendera ukareka wenda ubuzima bugakomeza kuko ubuzima ntabwo buba hamwe noneho byageze aho nzinukwa no kugira kuri stade buri ikipe yakinye ikiciro cya kabiri harimo na muri umuntu wanjye kamuhanda ataha mu rugo iwanjye ariko sinashobora kujya kureba imyitozo yabo ubwiza ukuri kubera ko nari nabayedese kugeraho uvuye kuri yabanjije Juvenal akaza ejo bundi 2017 n'umunani ndibuka gavana Gatabazi yarakiri honorable député hari nama yabaye avuga ati wadufashije ukaza muri equipe nzana mu nama rusange mbonye bashaka kuma responsabilité soka no mu nama ndigendera bankurikiza amatelefone navuga ati no ntabwo nshobora kujya mu nama hakirima kujya muri equipe hakirima aba ibyo ndakubwiza ukuri kwabayeho ku mutima noneho
nkikundira kujya mu bana batoza mu makaritsiye meme hari n'ahantu ndi responsable muri equipe singiye kubwira yatumye inazamura kudevelopa abana gusa ntabwo ari muri première division gusa nkaho twakoze equipe kuzamura impano z'abana ibyo nshaka abantu twishyira hamwe dukora icyo kintu kandi kimaze gukomera wenda singiye kubwira hariho uzavisita abagikuriye rimwe nzakuhibura ibanga urebe uburyo badevelopa tarazabana noneho nyuma yaho nibwo hariho Felix aramamagara May ejo bundi ni na 19 muri 19 amamagaye gavana nawe aramamagara njya kurumuringana nawe okay nawe bwatoke cyakora ubwo mwimbwiye nk'abayobozi no gukorera igihugu wenda hazamo politike imiyoborere myiza iki uruhare rw'umuturage rwawe mu iterambere nsanga wenda kubigarukamo ntacyo bintwaye rwose nagize na proposal runaka mu gutanga amazina uhereye no kuri president so kukubeshya ku bantu mbona baba sportif hari bamwe natanze nubwo wenda harimo barimo babaye abafantome wagashaka inzira yo kuvuga ngo azatorwe kuzamuka abe depite unanyura muri sport ariko ugasanga ntacyo yakumarira abantu nk'abo ntabwo babura muri societe nabwo ubuyobozi bugiyeho uwo mwanya ubarirwa muri commission technique ni umuntu niyabarwa nka directeur technique ariko nkabireba gutyo an espace muri ikipe yamanutse nyireba gutyo ntabwo nigeze nkora inshingano za directeur technique uko ni ukuri na president arabizi nyuma yo kumanuka kwa equipe nubwo twahuraga muri commission tukabiganira tukagira gute tugaterana amagambo tukitana ba mwana ariko ni wacu tugomba kubaka ntabwo twakwa kuko ni igihugu cya kuba turi mu Rwanda tutarahunze bamwe urumva nakubwiye amateka nuko dushaka kubaka u Rwanda rwacu twahuriyemo twese rero tugomba kurubamo kandi tukaruteza imbere nsanga rero hari ukoroherana no kuzuzanya no kumvikana president we yaramamagaye nubwo gavana yagiye abimpamagara navuga ati okay reka mbigemo ikipe yari yaramanutse guhera mu bijumwe mu kwa karindwi ku mwaka ushize fata responsibility nka directeur technique ni gutyo nasubiye muri equipe wagarutse mu mupira ikibazo narindi wenda uri tukisorezaho ni iki nka Eric wari umaze hafi imyaka igera kuri 7-8 yaravuye mu by'umupira bijyanye n'uburyo byamwiciye izina reka mbyite gutyo kuko izina rya Eric abenshi turizi mu mupira nka Eric ukoresha amanyanga nka Eric ugumura abakinnyi nka Eric ibyo ngibyo byo birazwi ni yihe image noneho uzanye muri Gicumbi FC yamanutse ariko ukeneye kuzamuka buriya reka nkwereke message imwe uzaha abantu bose umuntu uvuga ngo Eric agumura abakinnyi buriya hari abantu sinavuga amazina ariko ababivuga reka nkubwire impamvu yabivugaga buriya Eric yaramaze kubaka izina mu buryo buri mu rwego kuri national level kuri urwo rwego rw'abatoza nakubwiye bamwe baracyahedinga kugeza kuri uyu munsi nabo bamashamo uvuga bari under yacu niyo duhera avuga kuki udasubira mu butoza urumva nibyo nakubwira urumva kugira ngo umuntu yumvikanishe ashobora kuba yaragiye mu butoza no kuri uyu munsi ataramenya gutoza uko batoza icyo nicyo nakubwira umuntu ashobora kujya muri administration ya equipe ku mpamvu zinda nini ariko atazi ko agiye gukorera kuzamura ahantu ugasanga noneho iyo frein ese ariko ko yavuye mu mupira akaba yarakuretse ko equipe itigeze iguma kuva ku mwanya wa nyuma kubera iki kandi imbere y'iri cyitwa Zebre itarenga mu myanya ya gatandatu kubera iki kandi yarakoreshaga amafaranga atarenze miliyoni 30 cyangwa 40 mu mwaka ukatangira kubyitiraho umuntu kuko mutakiri kumwe ahubwo mu mwanya kugira ngo kubera ko yaramaze kubaka izina mu karere avukamo yakiniye equipe y'igihugu ntabwo yayikiniye nawe ubwawe waje mu miyoborere ya equipe ari usabye kuzamo kuko yakubona gukunza umupira ariko wageramo kubera ko utekereza kunda yawe ukumva ko agomba kujya out atabisubiramo none ukumvikanisha ngo Eric aragumura ukatekereza wagumura ninde muri babakinnyi dutsindwa 9 nibwo bwa mbere byabaye mu mateka ntabwo Zebre yigeze itsindwa ibitego 9 na difference ya 3 urumva uwo munsi kandi none mugatsindwa na APR itagishobora Zebre urabyumva wanakimenye noneho urebe ni wa mwaka equipe itangiranye idafite budget 0 franc ikarangiza ifite abanyamahanga barenga nk'icumi na batanu kandi babaho badafite source y'amafaranga naho batera inkunga wumva batungwa n'iki ese bazaresista amezi 6
ureba abakinnyi bamaze n'ukwezi batarahembwa bari muri competition ureba induru ivuga ntabwo wabashobora noneho nyira aho ngaho niyo nakubwiye impamvu kumvikanijwe biragoye ko kuko umuntu wese burya muri mu muco w'abanyarwanda reka mbivuge gutyo hari umuntu wumvikanisha kugira ngo akundwe ari uko abanje gusebya undi birashoboka urabyumva kugira ngo agere kuvagera ahandi ariko noneho wa muntu yagaruka agaceceka ahubwo akakwereka ko ari sage akakwereka ko agukunze ariko yagira uruhande akakwereka ko wa muntu ari we mubi kandi burya byakabaye byiza kubwiza umuntu direct ikosa niri hanyuma mukarikosora mukubakira hamwe naho gucengana gukata gutya kugira gutya ahantu bagera kuraho urujijo kuri mikoro za Gicumbi TV kuraho urujijo ibyavugwaga ko Eric yagumuye abakinnyi icyo gihe mutsindwa 9 ngewe guhera icyo gihe kugerana n'ubu harimo n'ababizi bakibivuga urebye nabo mwakoranye benshi bikureho urujijo wenda kuri wowe wabyakiriye gute ni kino no wabwira nabo babyumva gutyo erega abo twakoranye barazwi responsabilité yabo yaragaragaraga d'abord muri equipe ese uruhare rwabo hari fond bashizemo kugira ngo equipe wa mukinya ashoboye kubaho niba nko mutoza ntoze equipe nkafata abakinyi banimwe nkabacumbikira iwanyu nkabagaburira season umwaka ukabugiye kurangira nkajya kuvuza abakinyi mu myitozo nkabatwara muri match sibyo ukoresha ubushobozi buki ukanakoresha uwo mutwe akareni kaguha budget wa muntu akajya hari kuvuga gusa kandi agamije kugira ngo akunanize gusa ese iyo kipe iri ku mutwe wanjye ni yanjye ni y'umugore wanjye ni y'umwana wanjye ku buryo nayiguma nyibaditseho ese niba umuntu ari buze kukorompa n'uwo muntu ubwo akabigiramo uruhare gukorompa umukinyi akarutanga amafaranga abakinyi bakanywa mu mazi fineriga kugira ngo aduce intege ese target ye si yayigezeho akari niyo uyu munsi acyumvikanisha uwo muntu rero ahubwo niwe uri danger ugomba no kwirinda kuko iyo urebye iyo ukoze na uyigiye no muri palmarès ziwe mu miyoborere ushaka gusanga cyangwa muri coaching ye iteka yubakira ku bintu biri negative ya ubwo rero gukuraho urujijo gutsindwa 9 ashobora kukuza ari wakorompse abakinnyi umutoza ntabwo ngewe niba bakorompse abakinnyi 18 bari kuri list ntacyo nzabakoraho none se nzabuza ikipe gukina mu kibuga nuko bariye amafaranga nimba imenya se ndabikora hiki ubwo bishatse kuvuga ko mu by'ukuri mu buryo bwo gukuraho urujijo bw'ibyo bumva kuko buriya iyo tuganira tuba turi kugira ngo abakurikirana Gicumbi FC abakurikira Gicumbi TV bere kuvuga ngo baragarutse ngo babandi baragarutse ngo kudusenyera ikipe kandi dufite intego y'uko ikipe igiye kuzamuka mu cyiciro cya mbere ugasanga nabyo no mu bafana bijemo n'urwo rwangura cyarimo niyo mpamvu nagira ngo ako kagozi tugace tuvuga ati bere kuvuga ko babandi bagarutse ahubwo mugaragaze noneho icyo mugamije ikintu gihari iyo ikintu kirimo abantu bagikunda kirakorwa kigakunda ku buryo buriya ikitwa kugira ubushake volonté nicyo cyambere gikonta noneho iyo ufite source niyo zitaba nyinshi wowe ufite volonté ukamenya uko managing ibintu byawe birakunda niba ufite president akunda umupira ukaba ufite wenda mu buyobozi harimo abantu bakunda sport kandi bitanga babibonera umwanya sibyo ukagira natwe mu buryo buri technique tukaza volontaire no gupatienta kuko source y'ubushobozi aho dukura turahazi hari igihe bishobora kubura ejo bigakunda icyo gihe twebwe tujya muri management y'abakinnyi naho umufana we arareba Manchester irakoresha budget ya miliyari zingahe Gicumbi turakoresha ibihumbi bingahe agashaka kubihuza na Manchester ntabwo byakunda uyu munsi ibwo rero hari ukureba strategy yo kuvuga ngo mu gihe gito niba tuzamura equipe twaguza abakinnyi ibyo byose twaricaye ubuyobozi bwa equipe staff twese dukorera hamwe nka team nta kubeshya ikipe dufite kuri uyu munsi malgré ya covid iruta iyamanutse ubushize icyo cyambere nicyo nakubwira ugiye kuri squad ku mukiki kundi na performance individuelle même na discipline kuko burya discipline irakonta noneho icyo nkubwira wa mufana uri hanze we uyu munsi aje muri football uyu munsi hari n'uwari urimo icyo gihe nawe wenda utarayibayemo ariko kubera ya myumvire afite n'ubundi ntacyo yakora muri football we ahubwo arajya hari kuvuga gusa ntago ashima niyo watsindwa ashimishwa ko watsindwa sibyo niyo watsinda agera gute ariko ikiba gihari nuko ibikorwa nibyo bituma umuntu ahinduka kuko nutangira kuvuga ngo burya nibyo nakubwiye kare mu muco wacu wa Kinyarwanda
urareba umuntu gusuka mwangira bitewe n'uko umubona cyangwa haturuka cyangwa n'uko umubona icyo ngicyo hari ababa bafite kamere zo kwanga abantu kuri ubwo buryo bagashimishwa n'uko wenda ntihaze umuntu uvuye mu Buyapani niwe uzaza gukuzana impinduka kandi wowe uri umunyagicumbi uriya mwana n'umunyagicumbi uriya ni kanaka n'undi uvuye hariya dushobora kubakira hamwe tukubaka ikintu kirambye ariko undi akumva ko ikintu kizakorwa n'undi uturutse ahandi kandi wa muntu araza umunsi umwe krize niboneka araguta yigendera ntabwo ashobora gusuporta ubwo buzima icyo gihe ahubwo icyo mbwira ba bantu be kureba ngo Eric hari ibyo nshoboye byinshi adashoboye hari n'ibyo nawe ashoboye ibyo ashoboye nabikore ibyo nshoboye tubikore hanyuma tuzuzanye hanyuma umukunzi wa Gicumbi FC wari warababajwe cyane nuko ikipe yamanutse atari uko yamanutse abakinnyi ari abaswa atari uko yamanutse komitara ibigizemo uruhare wenda Gicumbi yamanuwe kubera impamvu runaka zivuye hirya no hino cyangwa iki kugeza kuri ubu ngubu yitega iki kuri directeur technique Eric impact azanye muri Gicumbi FC donc ikintu gihari hari cadre technique cadre politique cadre social nuko ni ibintu byose byuzuzanye biba birimo abantu batandukanye n'uburyo administratif icyo iyo abantu bakoze has teamwork hari abakinnyi hari abatoza directeur technique azana n'abandi bari mu bishingano bari mu mirimo hari na committee hari noneho n'abaterankunga amuterankunga ashimishwa no kugutera inkunga ari uko abona resultat zigenda neza wenda na rapport financier zikorwa neza na wa muturage azakunda ikipe kubera ko ryazina rya Zebre twari turiho abantu bari bayikunze kuko twari dufite performance nta kipe yatumeneragamo rikora shit bamwe turabyanga abandi bamwe baratuvuma ngo twabigizemo uruhare ariko atazi realite yihishemo ndani icyo bitamo imbere urumva iyo ugeze mu mbere kereka nkubwiye ngo izina rya kanaka nigo wakumva ukuri none umuntu akakwereka ngo shakira raporo izaguha ukuri shakira amakuru nibyo by'amakorruption dore yatanze corruption n'impamvu yayitanze n'igihe yayitangiye ku buryo ngewe urwego rwangira rufite rugarukira kandi na protection ifite ahigarukira hari ibyo ushobora kubona ukanabyirengagiza kugira ngo iminsi yawe isunike ibeho noneho niba uyu munsi dushaka kuzamura equipe yaramanutse twararenganijwe na federation nubwo wenda tutitwaraga neza kavuge gutyo kubera recruitment itakozwe neza burya tujya kumanuka hari abakinnyi benshi twari dufite burya uzi kugura abakinnyi b'imvune bafite imvune uzi neza ko bafite imvune ukaba uzi neza ko uzatangira shampiyona hakavunika abantu uzi neza ko ari ibikenyeri yes aho ngaho buryo warangije kumanuka burya naho ngaho none ugasanga ugiye kurangiza na fazare ufite abakinnyi nka 20 bose babaye b'imfabusa icyo gihe bigaragara ko naho ngaho waragize erreur technique kuri uyu munsi rero icyo navuga ni ya partnership cyangwa se teamwork niba abayobozi bumva icyo ibiri technique mu buryo bwihuse burya umusaruro urawubona ni ukuvuga ko batoza dufite d'abord ubaha inshingano zabo ukabana responsibility 100% nubavangire ariko aho babogamye ukababwira ati mugire gutya kandi abo babakeneye inama noneho nanjye nka directeur technique navuga ati niba nshinzwe evaluation yanyu turicara ku meza inshuro nyinshi wenda uzaganira nabo mu gihe gito twari tumaranye n'ubu nejo bundi bazagaruka hari discipline y'abakinnyi tuyimanaginge gute mu kinyaze muri espace akuvuga ngo directeur ngo agiye gufata icyemezo ngo akiye komite ngo wumve yirukanye umukinnyi mbere yuko bigera muri komite ese muri direction twakoze iki noneho twicare wa mukinnyi ese wowe muganga inshingano zawe wazikoze team manager kurimo kubyuka ukererewe kandi uri team manager ese abakinnyi batariye bakabitwaza iri mu nshingano zawe ese president kamaze ese wo kutaduha raporo ugasanga buri muntu n'inshingano ze kuri timing noneho ya coaching y'umutoza yateguye calendrier bundi niho ruzingiye iyo ubushobozi bwabonetse n'imyitozo ikagenda neza performance y'umukinnyi kazamuka resultat igomba kuboneka none icyo gihe nk'uruhare rwanjye nka directeur technique ni ukuvuga ngo donc gufatanya na bagenzi banjye mu buryo buri technique hari ibyo nzi bashobora kuba atanazi muri mu butozi bose ku kibuga ndajya nkamubwira ati Rafiki ndabona ibi ngibi ni urugero ati burya nawe wabibonye ati ntabwo nanzi ko wabibonye ni urugero mubwiye methode fitness urimo gukoresha
hari minota bigomba gukorerwaho par exemple hari umukinnyi iminota yo mu kibuga kina igomba kuba ari akora physique irihe igomba kuba double y'iminota kina mu kibuga apana kumubembereza icyangwa no kuvuga ngo icyo tubagomba bakibonye pour la récupération apana kubera ko sentiment ugasanga n'umukinnyi wirwaje utinya physique agashaka kuzakina kuri match izo cases zijya kunda kubaho bitewe n'amarangamutima iyo uje mu marangamutima uri umutoza burya equipe ibikunaniye none icyo gihe partnership ibi hagati yanjye n'abatoza icyo gihe ngoma no muri coordination y'ubuyobozi bwa equipe kubaha amakuru kandi nabo bakibona muri equipe niba ari na ngombwa abo twabasaba kuza ku myitozo kuko abakinnyi bagira morale iyo babonye abayobozi ba equipe dusa nkaho turi kumwe noneho imikino irategurwa championnat competition irategurwa utegura angles zose zishoboka hari angles ziratandukanye hari entraînement hari uburyo bw'imibereho bunyuranye niyo ya mihembere yabo ya mirire yaki ariko noneho niyo ugiye gukina competition hari ibyo ugomba gutegura ese ibyo aho tugiye gukina turitwara gute noneho yaba no gutegura kuri staff umukino techniquement niba uteguye niba vayo ushobora kubabwira ati ariko hangaha kuyungu yari umwateguye mu kibuga kuki mwashize mu yunguyu muri rusange nibyo ngibyo ikintu kimwe nabwira abanyagicumbi bakurikiye Gicumbi TV n'abandi bose muri rusange aba sportifu hari ikintu kimwe numvishe muri interview ngiranye na directeur technique hari cyahindutse hari cyakosotse hari imbaraga runaka zongewemo kugira ngo byibura kuko igihari kinakenewe cyane n'ukwiga n'ukongera kwigarura urukundo n'icyizere abakunzi ba Gicumbi bari baratakarije yaba ku bakinnyi yaba kuri komite yaba iki ariko icyo dukuye muri iki kiganiro nuko ngewe ku bwanjye mbyumvishe ko hari cyahindutse hari imbaraga runaka zongewemo ikibazo cya nyuma uburyo urakinsubizamo simbuzi ariko umaze imyaka 30 irenga umupira w'amaguru ntandukanyiriza amarozi na ruswa uburyo bikorwa mu mupira w'amaguru ubundi muri football ubundi icyitwa ruswa nicyo cyanciye intege bundi noneho iyo ruswa ikaza nko mu muntu ushaka kuba no mu buyobozi bwa equipe yawe nawe akagutanga kuri match runaka rwose hari igihe twigeze guterwa forfait 3 inshuro 3 umuntu abitsa amakarita ya equipe ubanza uyumve kandi ntabwo wajya gukina udafite amarisansi bakadutera forfait umuntu kubera ko afite ubwo bubasha tukava ku kibuga bakandika forfait tugataha ubwo mbwira icyo kintu wowe mu mutwe uri umutoza wawe bitekerezo icyo ni icyambere icyakabiri nakubwiye ngo hari aho twagiye gukina uri kumingero zo kuri corruption ko ruswa nagwa corruption ijyana na bamwe mushobora kuba muri kumwe nibyo nimo kuguha amarozi sindayageraho ni ruswa hari ruswa ihabwa umutoza hari aho twigeze kujya gukina n'ikipe imwe runaka badutsinze igitego kandi n'equipe ikomeye mu cyiciro cya mbere arbitre wa gatara cerebra nka no muvandimwe urabyumva sinshaka kuvuga izina kandi yari arbitre international sinshaka kuvuga ariko yari arbitre international w'umunyarwanda icyo ni icyakabiri icya gatatu nari ngiye kubwira twakinye na equipe umwe mu buyobozi bwa equipe ari watuzaniye amazi abakinnyi bari munywe adversaire umwe mu bayobozi bwa equipe yacu afatanyije na muganga amazi bayazana arimo fineriga urabyumva badutsinda 3 mu minota y'inyongera ayo mazi bayanyweye muri mita iyo yabaye kuri stade Amahoro nabwo yari kuri equipe twakinanaga yarwaniraga igikombe inyura kuri abo kandi bikorwa n'umwe mu buyobozi bwa equipe kandi ngewe narabananiye bashakaga kuma miliyoni 3 n'igicereka mu bwizo ukuri navuga ati muri abatoza murakomeye duhangane nanjye nashaka kubaka izina nanjye nashaka kuba umutoza ukomeye ibyo amafaranga muyashyira iruhande urumva ubanza ubyumve icyo ni case yabaye ibaze noneho kuko ima amafaranga ukanirwa kujya gukina icyangugu kanga kugikinira Rubavu kanga kugihuye kandi bikorwa n'umwe urumva yiri umutoza ucika intege ibyo rero hari periode byabayemo y'igihe gito ibyo byose burya niho byose intandaro yabyo noneho wajya no muri management ugasanga n'abatanze fond nta raporo financier umuntu akavuga ngo nta mafaranga nabonye kandi yigana amasinyateri ya Kabagamba ni wari president wari executive w'intara akamvuge ko ndanari prononce ariko umuntu agakora requisition agasinya mu izina rye agatera kashe akaka amafaranga nagire muri equipe aho batweretse raporo tukabona tumaze saison
nta mafaranga agira muri ekipe kandi undi yarayafata noneho amakimbirane ahera aho ngaho ibyo byo kuvuga ngo Eric kubera ko nabivuyemo ntakibigaragaramo ngo kubera ya match ya APR nayo ishobora kuba ari korompi mu buryo runaka urabyumva byitirirwa ngo Eric yamanuye ekipe yari amafaranga ya APR byagenze gutya hari abandi babiri inyuma babikugira iturufu mu gihe runaka bituma niyo absence bayigarira noneho ikijyanye n'amarozi aba no mu mupira w'amaguru ubundi mupira w'amaguru n'ubu Gicumbi ifite abatoza natoje imyaka 7 mu cyiciro cya mbere ni icya mbere ntabwo ari icya kabiri ntabwo nigeze nkoresha amarozi n'umukameruni nasanzemo bo bemera ibintu byitwa ngo ni marabo bakoresha terme y'amamarabo yamaze kuva hano icyo gihe tumufite ntabwo yabigaragazaga nta nibyo nabonaga nkina ahagize ndamugatirika ngubwire Roger désolé ntabwo nemera amarozi niyo wabikora individuellement aho ushaka urumva buriya nyine umupira Raoul Rushungu kaguhenda example ba Batista ikiganiro kizi kuri YouTube bazacyumvaho ba Sembagare bati Raoul Rushungu bigeze kuduha inyama z'inguru nanga kuzirya bankura kuri liste iri bwambare muri reyo kubera ngo tutubahirije ibyo umuganga ubwo babita ngo nabaganga mu yandi magambo ngo nabaganga icyo gihe benshi batubahirizaga ibyo basabwa bakurwaga kuri Batista barimo se ibyo ntabwo hari example uzamwegere ni umurokore ariko azaguha amakuru urumva hari bakayiranga Batista hari ba Sembagare ba Byungura Roizi hari abo ngabo sorry ba Puma uriya we yarapfuye Eugene Munyurangabo hari uyu nguyu Mateso abo bose bari nabasanze bari bakuru batigana abakarisa Claude babiri ndibukubwira bahari ingurube barazirya mfasha urumva icyo gihe nabaziriye yari finale na mu byo kwihutisha hari icyo bita ngo prepare ubona arabatoza badutse bakavuga ngo preparation ngo ku ruhande araza ngo muri negotiation y'umushahara ngo agashyiramo preparation ya match preparation bamwe bashaka kubyita ngo na preparation na marozi ubundi preparation nyayo fata ayo mafaranga ahubwo uvuge ngo buri mukinyi kubera ko witiriwe nk'umutoza buri mukinyi nidutsinda hari preparation bamaye buri mukinyi yemerewe 10,000 cyangwa 5,500 hanyuma abakinyi bazi ko bari butsinde ariko kuvuga ngo ugiye kuzana umupfumu ese uwo mupfumu araroga akaguru mu maguru hajyemo amaraso mashya ushobore kugira muri football rero nkubwire muri performance icyo bita condition physique technique fitness yo kubaka umubiri nibyo bikugira uburiwe ntabwo bigirirwa kubera ariko ko turemera ko umupira wacu ubwo buryo bwose bukoreshwa ubwo buryo ntabwo mbwemera pe baba bayafite amakipe baba bayafite hari n'ugenda akagenda agafata hari n'ubikora exprès kugira ngo ace adversaire intege agafata umunyu gusa kugira ngo agaragaze ko yabaroze ariko ari ukubatesha umutwe erega bizanamo mind game wowe akubakamo ikintu watitari gisanzwe kuko ngo hari ikindi kirimo kugufasha cya exprès ariko normal ntacyo yagukoreye sibyo noneho yanakwereka wowe adversaire akaguca intege ariko nta n'ikintu akoreye ariko iyo ikipe yawe iteguye fitness buriya niyo mpamvu nkizi nka pera kenshi usoboza amakipe ibyo kuva wenda ngo ugiye mu bapfumu abakinyi bakora entraînement zishoboka noneho wajya ku rwego rw'andi ma ekipe ugasanga atangiye kuza hasi yawe kubera urwego abatoza bashyiraho nibyo ngiye mfite ingero nyinshi harimo n'abatoje Gicumbi ntari bushake kugarukaho oya barahari banakomeye ukabona arakubwiye ngo 500 wenda njye kugurira abakinnyi amazi na fanta ariko agakora 100 ngo ni systeme z'abatoza niko babyita oya reka nakubwire coaching nayibayemo ariko sinigeze mbikoresha ariko hari ibiteka mutwe bw'abatoza bwateye akayita guto kugira ngo abone pourcentage yongera ku mafaranga ye akakubeshya ngo yabikoze ntabyo yakoze bifatwa mu buryo bw'ubuteka mutwe iyo niyo realite nakubwira ndagira ngo nshimire cyane directeur technique coach Eric yagiye atubwira byinshi bitandukanye kuri Gicumbi TV twaganiriye cyane reka dusoze ubwo mwaryohewe ikiganiro kiri kuri YouTube channel yacu ni Gicumbi TV jya hasi aho ngaho ukanda ku kantu k'umutuku kugira ngo kabe umukara
ubundi ibintu byose bigende neza 5-5. Twari turi kumwe mu kiganiro dusobanura akamaro ka directeur technique mu ikipe nakahe, yadusobanuriye cyane, yadu experience ndetse yagize na byinshi yizeza abanyagicumbi mu bijyanye nuko ikipe igiye kubaho cyane cyane mu buryo bwo kuzamura ikipe. Njye nitwa Jonathan Hazard, mwabanye mu kiganiro Sport Insight kuri Gicumbi TV. Reka tubabwire ngo naho kuwa kabiri tuza noneho dufite kuwa kabiri mbararikire umutoza Banamwana Kamarati, nawe ibintu by'amarozi dusorejeho azaza abitubwira ko. Reka dusoze cyane naho ku munsi wo kuwa kabiri.